ariko ngo yabwiye Rayon Sport ngo nibanze imwe imwereka abakinnyi zagura. Turaza kugaruka kuri Rayon Sport nyuma. Turaza kugaruka niyo tugiye gusorezaho. Rayon Sport nene ifite chance nini cyane, kuko Rayon Sport yari mu makipe atari fort, mu makipe akomeye muri championnat ntiyari fort. No mu maremare ifitemo umubo yakoreshaga baba bari fort cyangwa batari fort, bayihaye umwanya wa karindwi ku kigero kinini na benshi basoje amasezerano baragiye. Rayon Sport umwaka utaha izagaragara mu ihesura mukanyaga. Uyu rero Gilbert barafinda bakamubona mu umusimbura mwiza wa Rage. Amakuru nayo namenye byaba risho, amakuru nayo namenye nuko barafinda ngo nabafana bari bemeye kumwigurira. Abafana ba Rayon Sport yagira rucyo ngo bakigurira umukenye. Ubushize wabiguriye ntabwo yabahiriye. Ubushize abafana bari baguze Kiza Kiza Hussein ntigeze abahira miliyoni 10 miliyoni 8. Ariko bivugwa ko abafana ngo bashaka kwigurira bagwera kuri nde, kuri Urukundo Denis. Urumva haravugwamo Emery Bayisenge, haravugwamo uyu musore Claude niyo mugabo, haravugwamo umusore witwa Nirushwa Aime w'ikipe ya Polisi, haravugwamo umusore witwa Nsabimana Eric. Irega burana mico nawe arajya ku isoko niba bazanye muhaje umwanya. Icyo ntago yari kuri list y'abantu bo muri Rayon Sport bamutekereza. Ariko haravugwaho ubwo tugeze he nkaye siganisha cyatekereza kuri mico, kuko ni profile y'uwo batakaje kuyana mico no mu bitere. Haravugwamo baba hungu babiri bo mu ikipe ya Marine, witwa Thierry, witwa Irashid Pogba mu ikipe ya Marine. Haravugwamo witwa Boneri wo mu ikipe ya Mukura, hakavugwamo Iraguha Haji wo mu ikipe ya Rutsiro. Abo bose ni abakinnyi ikipe ya Rayon Sport iri gushaka, kuko Rayon Sport mwabagabo mwe irinjizamo abakinnyi bagera ngo kuri 14 cyangwa 15. Ubwo nayo iramena hanze abandi 15. Ubwo rero buretse abo bakinnyi b'abanyarwanda haniyongeramo abakinnyi bava hanze. Umwe mu bakinnyi namenye yuko yavuganye n'ikipe ya Rayon Sport ni umusore wo mu Burundi witwa Hamisi. Wabaga muri Kenya hariya, uvuye mu ikipe yo muri Kenya ya Sofapaka, w'umurundi witwa Hamisi. Ngo ni Cedric wamurekomanzereyo. Cedric Hamisi se? Yes, niyo makuru nabonye. Kari wamurekomanze ubuyobozi bwa Rayon ati murebe uyu muntu mu ikipe ya Sofapaka. Uwitwa Ruvumba Eritse akaba arabwiye ati nakongera amasezerano byo narasaba n'ibindi nta kibazo, ariko nabanza nkareba projet sportif yanyu n'abakinnyi binjiye. Icyo ni ikintu gikomeye, abakinnyi bakomeye arayipoza. Narimenya kuko ari mu bantu babaye desi n'abakinnyi yakinanaga nabo umwaka ushize. Narakumvise umunsi umwe ndasekana narindi uravuga ngo ariko ubundi koko dufite umupira ngo niba umuntu w'ibiro nk'ibi byanjye azagatitiza umupira wo mu Rwanda cyane ibiro bye byajanaga nk'ibyanjye atari ijana ku ijana. Ruvumberitse ati niba umuntu azagahagarika ubuzima bw'u Rwanda dufutunganye ibiro ubundi tugira umupira. Ariko ni ikibazo cyo kwibaza wa mwana, umuntu hari ijana ku ijana niwe mukinnyi mwiza, tuyibaza urwego rwa shampiyona n'aho yasanze. Ni ikibazo gikomeye. Nka Ruvuma ashobora kuba yaraje ategereje ati wenda byuza minota 70 ntajya nkinkiramo n'abakansimbuza ntajya avamo kuko ntari ijana ku ijana. Ariko niwe kizigenzeza aba kizigenza. Mu bakinnyi b'abanyamahanga Rayon Sport yari ifite umukinnyi iraza kugumana n'umwe witwa Manase Mutatu, witwa ariko kano ka video nago. Rayon Sport ifite ikibazo gikomeye. Mutatu se afite imyaka ibiri y'amasezerano, afite imyaka itatu asigaranye ibiri y'amasezerano. Hari abo bari ikibazo, si afite imyaka itatu umwe urarangiye asigaje indi myaka ibiri y'amasezerano. Aho batekereje kano ka video nibagiwe kugaha amacadi umuntu ejo wakampaye uwitwa Danyogo arimo aragura itike kuri ahantu kuri ajanse arimo avuga ati ariko ibi bintu bibaho ati ni ikipe nkuru koko ukaza kugira mu ikipe nkuru ukagenda itike bakwemeye kuzagura itike gusubiza iwanyu itike ntibayiguhe. Ariko bivuga ko Rayon Sport ngo yamufungiye miliyoni enye n'igice aho yari muri marekiritema n'imishahara, iramubwira iti ewana Danyogo warakoze kwitabira twacane vizuri. Ariko Danyogo kandi ndebe yuko kaka video wenda ubwo macadara aza kwirwanaho
araza kuza kukabona uwitwa Danyogo arimo agura itike y'indege asubira yozo miliyoni enye se bamuguraye n'itike musubiza yago yavuga ati agomba kugurirwa itike baramubwira ati ewa navuga uvuyaho yaguraga itike yigovota iwabo nibuze igihumbi kirazo byo cyamagana ngaki hakaza uyu nguyu Eritier Ruvumbu we uri mu biganiro n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport ariko agasa n'uwifasha no yes n'est to kigatwa yivuze agasa n'uwifata avuga ati mbanze ndebe projet sportif ya Rayon Sport no kuri bimwe twavugaga Rayon Sport igiye kwibaka ihereye mu izamu muri defense hagati mu kibuga n'abatayizamu mu izamu ari kuvugwa Shauline wa kipe Nyagatare Shauline arajya muri gasoki ariko uko na Rayon Sport ya komanze Shaurini nuza gusimbura mazima undi nayo numvishije uvuga n'uwitwa Boneri wa Espoir muri Rayon ariko yamaze kuba macu amaze kuba numvishije uwitwa Boneri uri munashakwa kipe Nyangwe ni Bugesera na Bugesera irimo imushaka maze kuba macu nayo naramwumvishije avugwamo ibindi rero naba defenseur ngo nyine ewana hirya no hino hose kuri Rayon Sport aho ngo irinjiza amabakinyi agera kuri 15 iri mu makipe azagaragara cyane kuri ino soko hari ubanze zatinda no kurire mu bafite chance nini bafite chance nini yo gukoraho urumva kuko wowe ni wowe twari kumwe kuri matches za ebyiri za za twarebe muhanga za championnat barebye ni baresha tuzo twajyanye yo sinzi bagirwa match ya AS Kigali na na Rayon Sport umwe mu banyamakuru atera hejuru cyane ngo baratwibyo ratwibye ndamubwira ntariko twumvikane namusubije igisubizo kimwe yatacece karamubwiye sinjaka kuvuga izina rya ko naramubwiye ngo abakinyi karite tuzi ubundi Rayon Sport ikinisha nababonye muri jezi ya AS Kigali aba twa dusanga tumenyere muri AS Kigali nabonye muri jezi ya Rayon uko rero akiri bivuyemo ukoca ngo mbwi ikintu gikomeye no kuvuga ngo Caritere Sport ubundi tuyimenyereyeho niba iyobotse n'isoko ijye kuri iyo karite izwiho kuri Rayon Sport ni ikipe ibizi ko kimwe mu bikombe bikinirwa mu gihugu igomba kugifata ibyo bintu rero ntabwo bikorwa na buri umwe ni abakinnyi bari ku rwego runaka ariko umusore witwa Derek Inderike yitwa ndo umusore wo muri Kiyovu mu Rightback ni Gilbert na Gilbert akini bumoso Gilbert nararangije Gilbert aravugwa mu ikipe ya Rayon Sport na wararangije Gilbert ahubwo ubu ngo waruvuze Derek uriya nawe nako Derek aracyafite amasaha oya Gilbert ni wo muri Rightback Derek ni wo muri center back nawe ni umwana nazamuye muri Rwamagana Derek ararangije ari narewe ntaga na wari free Gilbert ararangije burya ni forme yacye cyane umuntu ari yacye n'umuntu ari ubwo rero niba bigenda bivugwa hirya no yino